uyu munsi umukobwa agiye gushaka hari aho abanza guhurira na bagenzi be. Aha, muri uriya muhuro rero hari inama ngo bagira uyu mugeni wacu ugiye gushinga urugo. Kubwira bati umugabo n'umwana wundi, ujye umenya ubwenge, umenye uko ubigenza, nukorera 2025 ukureho 5 ugira ahantu ushyira nyabona ntawamenya. Ibi bintu ubona byagira izihe ngaruka kuri uyu muryango mushya ugiye gushingwa? Urakoze cyane. Kuri ubu ngubu igihugu cy'u Rwanda duhanganye n'ikibazo gikomeye cyagatanye ziri kuba mu ngo. Benshi bavuga ko biterwa nanone nuko umuntu yiteguye agiye kujya mu rugo. Muri iyo myiteguro rero harimo ibyo birori bitandukanye n'izo nama abagiye kurushinga bahabwa, cyane cyane abakobwa nibo bakunda kuzihabwa muri bya birori bavuze twita bridal shower. Noneho burya ngo babamo n'ikindi kintu cyitwa kitchen party, ariko kenshi ntabwo turamenya kubitandukanya. Twese tumva ko byose ari bridal shower. Uburyo bikorwamo, nagize amahirwe yo kujya nko muri bridal shower nk'ebyiri, ariko nazijyemo ngiye gukamera, ntabwo nazijyemo nk'uzitabira kuko ni abakobwa n'abadamu babijyamo. Yego, kimwe bridal shower ndayishyigikiye ni na nziza, ahubwo uburyo ikorwamo nibwo ntakigiciye. Impamvu mvuga ko nyishyigikiye bridal shower ni igihe umugeni agiye cyangwa umukobwa agiye kuva muri icyo cyiciro akajya mu kindi, bahura nawe bakamwifuriza kuzagira urugo ruhire, icyo ni kimwe, bakamuha inama zizamufasha muri urwo rugo. Ikindi tuzi ko abana benshi ni n'imfubyi, kera uzi ukundi ba nyirasenge b'umukobwa baramwicazaga bakamuganiriza. Bridal shower ikozwe neza yamera nka kumwe ba nyirasenge bafataga umwana bakamwicaza bakamubwira ati rero uzubake gutya mwana wacu, turagukunda, uzagende nyine urugo ruzaguhire ruzabe rwiza. Ariko ubu ngubu noneho iyo bridal shower uburyo ikorwamo biratandukanye. Bridal shower z'iki gihe urasanga nk'umukobwa aragiye, abayitabiriye n'abakobwa aruta arusha imyaka, baramubwira iki se? Niyo mpamvu uzabona nyine bridal shower ibi yo kwirira. Ariko ikindi cyiza, abakobwa bakusanya amafaranga bakamuha kugira ngo azamushyigikire, ariko na buryo akusanywamo nabwo si bwiza. Uko uzasanga nk'umuntu wamugize muri group ya bridal shower atazi n'uwo bazayigiramo, ibyo nabyo ntabwo ari byiza. Rero bridal shower ni nziza, ariko hari ibikwiye gukosorwa, harimo za nama. Rero kimwe gikomeye cyane n'ubu ngubu kiri kugira uruhare mu isenyuka ry'ingo nyinshi. Uburyo ya bridal shower nziza ikorwamo, ikaba mbe ahubwo ikaba umuntu agatangira inama zo kwa navango zo gusenya, batangira bakamubwira bati umugabo n'umwana wundi. Niba kubwiye ngo umuntu n'umwana wundi, utamva ko ari umuntu ukwiye kwishisha, udakwiye kubwiza ukuri. Wa muntu nimugera mu rugo zajya uvuga ngo ngo you never know, ngo ejo bundi ngo yancika akagenda, utuntu twose ukajya nyine udupusika udupfurika. None niba nakubwiye ngo umuntu n'umwana wundi, burya mujya gushakana mwese, ntabwo wavuga ko umuntu ubumuzi. Kuko nk'abagabo twebwe tugira cyangwa n'abahungu tujya ukuntu twitere, ntabwo tuba dushaka kumenya ibintu byinshi cyane. Twebwe tureba ibyo umuntu atweretse, uzacunge no mu gutereta. Abagabo twebwe ndeba ibyo nkoreye turi kumwe, sinjya kumenya ngo hahise hawe ngo byagenze gute n'ibindi n'ibindi. Ariko abakobwa mwebwe muracukumbura, buriya muturusha gucukumba no gushaka amakuru cyane. Usanga mwe mufite amakuru ukabuzi ngo Christian byagenze gutya na gutya, ariko nanjye hari ibyo naguhisha. Rero iyo tubanye ubundi bavuga ko imyaka 25 mu rugo bari kumenyana, ariko none niba dutangiye urugo barakubwiye ko ndi umwana wundi, ntabwo uzigera umfungukira ngo umbwize ukuri, uzajya unyishisha, uzajya umpisha. Nubona none natinze atahati barabimbwiye, turize ari mu bandi bagore, ntaba hari n'ikibazo, ugasanga rwa rugo rero mwarutangiye nta kwizerana. Rero icyo mbona zino nama benshi muri bridal shower bahabwa n'abantu bazibahana ubwabo nta bumenyi bafite. Ikindi cya kabiri nanone abaziba bafite ibikomere, kuko abantu bajya mu nama za bridal shower cyangwa za bridal shower nyinshi usanga ari abantu badivorshije nabo bitahiriye. Ntabwo twaba blaminga, kuko navuga ngo gatanya cyangwa gusenya ntabwo umuntu abyikura n'ibyago bimugwira. Ariko si umuntu afite inama agiye guha undi, ntagiye kumuha ibikomere. Turabizi twese gutandukana n'umuntu wakunze na bibiliya bivuga ngo gutandukana urumva n'umusore mu bukumi bwawe cyangwa inkumi mu busore bwawe, nicyo kintu kibaho kibabaza cyane. Urumva wa muntu rero nawe ubwiwe abakibaba yatarabyakira, nta kintu azamu ko umuntu atanga icyo afite. Kuri njye rero numva byagakwiye kuba inshingano y'itorero n'igihugu, bashake ba bantu koko kimwe bubatse neza, bafite icyo bajya guha abantu. Igihugu nko kuriya tuva ngo dufite abajyanama b'ubuzima, tube tuzi ngo hari abantu babihuguriwe.
kuko nibaramuka batabikoze gutyo jo ndi nta muryango tuzaba dufite. Iyo udafite umuryango nta gihugu nta n'itorero. No mu itorero nabo inyigisho z'iki gihe hamwe namwe zateye zo guhanurira abantu amamodoka amazu uramuhanurira urugo rwananiranye. Niyo mpamvu ubona nawe nshi batakiza gusenga hari amatorero nzi baba ngo uriya torero ngo ni ry'abadivorise gusa ngo sinarijyamo gasa nk'umugabo yararyanze kandi ari abantu bagakwiriye kujya agahurira na Kristo. Kimwe rero mu bintu tugomba gukora leta ibishyire mu nshingano zayo n'amatorero bishyire mu nshingano zabo. Urumva bashaka ababyeyi bahugura abana batinyure urugo ni rwiza ku muntu rwahiriye tuvuge ko ari ijuru ritoya ariko rwabihiye nawe bavuga ko ari gereza. Murakoze. Aisha muraho neza. Muraho neza. Amakuru yanyu turashima Imana. Aha nk'umubyeyi w'umunyarwandakazi hari impanuro zihabwa abakobwa benda kurushinga aho usanga abamama abagore bateraniye hamwe bakamuhanura bakamubwira uko azubaka urugo ariko hari imvugo zimwe na zimwe zikunze gukoreshwa ukumva ngo umugabo n'umwana wundi umugabo ziriya mpanuro zitangirwa hari ahantu uzumva uti ku bwanjye biterwa n'ikihatangirwa ariko akenshi ngewe kuri ngewe nk'umubyeyi ntabwo nkunze kubishima nubwo bari kugenda babihindura ukabona noneho barabitanga mu buryo bw'amasengesho cyangwa bw'ukwemera ariko hari izindi nyine batangaga mbere bakavuga ngo umugabo n'umwana w'uwundi cyangwa umugabo ni nk'umwana uko umufashe niko agenda cyangwa kuva aramubwiye ngo mu gitondo cy'ubyuka mushyurize amazi ubyuka umushakire amasogisi ubyuka umushakire amasengeri umuntu uri kubimubwira niko afata uwe kandi wowe umwana ugiye gushaka ntabwo umugabo wawe ameze nk'uwo mugore uri kukubwira umugore umwe akavaho akazaho uwundi ntabwo ugomba kuva mu rugo mu buriri umugabo ataraza ntugomba kujyamo nyuma ye ibintu byinshi bitandukanye ariko akenshi ugasanga ababivuga baravugira ku buryo babayeho mu ngo zabo ibintu nyine biba ubundi bitari byiza bitameze neza. Ndashima gusa ubu ngubu basigaye babikora ibyo ngenda mbona kuri YouTube ku channel zitandukanye ugasanga bari babitwaye mu rwego rwo kwemera bari kuvuga gusenga gifata umugabo neza mugandukire ibintu nk'ibyo ngibyo. Hari ikindi nigeze kumva umumama umwe yari nyirasenge w'umukobwa aramubwira ngo mwana wanjye rero incizi niyimirwa uzamenye ibanga ry'urugo umugabo wawe numenya ko yaguciye inyuma cyangwa byari umwana ahandi uramenye ntuzamuhe rubanda ibintu nk'ibyo ibi byo ubona nta ngaruka bishobora kugira ku muryango nyarwanda. Ingaruka zirahari cyane kubera ko uwo nyirasenge ubimubwira igihe cye n'igihe cy'umwana w'ubu ngubu ni ibintu bibiri bitandukanye kandi ibyo wamubwiye bishobora no kumutera n'umujinya rimwe na rimwe akumva kubera iki nyine yambwiye ko umugabo agomba kumera kure ngomba kumwihanganira ngewe ntabe yanyihanganira ugasanga ahubwo none niba biramutse binabaye ukabikubona niba utavuze ngo turatandukanye ukavuga uti yabikoze nanjye ngomba kubikora. Ni ibintu ushobora kuba wicaye iwawe hagira icyo ikiba ukavuga uti masengera yarambwiye gutya muri Bradishaba cyangwa mugenzi wanjye cyangwa inshuti ya mama ahubwo ugahita wumva yuko ibyo agiye gukora kenshi bitandukanye n'ibyo wowe wamubwiraga kubera ko igihe cyacu ba kera nubwo njye nari wa kera cyane bitandukanye n'ibyo umwana wanjye ubu ngubu uzajya gushaka pe hari n'ibyinshi baba baturusha bajya kuri interineti baba bafite ibintu byinshi baniyigisha wowe utanabasha no kubigisha igihari ni uko wamuganirizwa mubwira uti amajyambere ari kuzamuka ibintu mugenda mubona ntimuzibagirwe wenda umuco mugerageze nimuhuze cyane n'iterambere rikataje. Bibaye byiza hari uwambwiye ati bibaye byiza mu mashuri wenda guhera nko mu mashuri abanza mu mwaka wa kane hakajyamo nk'isomo ryigisha abana uko bazabaho
yaba bazashaka yaba baziha imana bakamenya ngo ejo hazaza bazabana bate nabandi iryo somo rigiyemo urumva ari cyo byafasha byafasha cyane byaba na byiza kubera ko kera ababyeyi bacu barabyize ibyo aho bitaga muri fuwaye cyangwa bagiye kwiga ndakibagiye ukuntu bakitaga familiari abagiye biga muri familiari ni nk'ibyo ngibyo babigishaga wenda ntago navuga ibintu ibyo mu buriri akenshi mbona byaraje ubu ngubu ariko babigishaga kuba ba mutima w'urugo niko navuga nubwo ubu usigaye uvuga ngo umugore ni mutima w'urugo ukabona ngo wenda bafite ukuntu babyakira ariko nibyo bigaga uburyo isuku kubana n'abantu kubana n'umugabo wawe ab'umuryango w'umugabo wawe nibyo ngibyo byaba byiza biramutse bigiye mu mashuri rwose bikigishwa bigahera aho hasi nk'umugabo w'umunyarwanda hari inama zijya zigirwa abakobwa bagiye kurushinga ugasanga abagore bateranye cyangwa abakobwa bakuru mu byo wababwira ukumvanyijemo ati umugabo ni umwana wundi umugabo ni nk'umwana ujye umufata nk'umwana rwose uramenye ni umwana wundi noneho wa mwana akajya gushinga urugo ajyanye icyo kintu mu mutwe cy'uko umugabo ari umwana wundi ibi bintu ubona hari ingaruka bishobora kugira kuri uyu mukobwa ugiye gushaka urakoze cyane njye mbona ingaruka zihari mu buryo butandukanye bumwe cyangwa ubundi buriya impanuro ni ikintu cyiza uha umuntu kugira ngo azagire ubuzima bwiza birumvikana ko akazi abo babyeyi bakora igitekerezo ubwacyo ntabwo ari kibi ni igitekerezo cyiza cyo kugira umuntu inama uburyo agiye kurushinga urumva n'umuntu ugiye kubana n'undi muntu ubuzima bwabo bwose batamenyeranye bataziranye ntekereza ko inama bamugira iyo bazivuze mu buryo rusange mu buryo bwiza birashoboka ariko rero impungenge zikunda kuba cyangwa njya numva n'abantu ni igihe ushobora gusanga uwo muntu urimo kumugira inama nawe arimo kumugira inama y'ibibazo aho kugira ngo amubwire uburyo azabyivanamo nahura n'ibibazo bitandukanye ahubwo bigasa nk'aho ari kumubwira we ibyamubayeho niba yagize sheke mu bijyanye no kubana n'umugabo we yajya kurushinga yamara kurushinga birumvikana amaze igihe akahura n'ibyo bibazo ugiye kurushinga akamubwira nawe ibyo ngibyo ahubwo bigatuma wa wundi atinya ahorana ikibazo bikazaramutera n'ipfunwe mu gihe azaba yagiye muri yashatse abana n'umugabo akavuga ati byose nibyo bambwiye cyangwa bigatuma yanatinya kwiyangaja mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubera ko burya buri rugo rufite uko rubayeho rufite n'uko aba bana bumvikana ibyo rero ntekereza ko ku nama ubundi ni ikintu cyiza ariko bigiye bikorwa mu buryo rusange kuko n'abatanga izo nama barabanza bakivuga uko babanye n'umugabo akaba aribyo amuhamo urugero niba abanye nabi n'umugabo wa wundi azamubwira ati n'umugabo n'umwana wundi azakumena se azakujya kugera gutya kubera ko wenda na wa wundi ari egisipiriyanse y'ubuzima arimo abayemo icyo gihe izo nama urumva ko zishobora kuzakomeretsa wa mukobwa ugiye gushinga urugo bikazatuma ahubwo na sosiyete yabigiramo ikibazo ariko ubundi ngiye ntekereza ko igitekerezo ntabwo ari kibi gishyizwemo imbaraga kigakorwa neza umuntu rimwe na rimwe ntiyitangaho egisipiriyanse y'ubuzima abayeho cyane cyane na puripari y'abatanga ibyo biganiro bitangaho egisipiriyanse yabo niba abanye nabi n'umugabo nawe akaba ari byo yerekana ko umugabo ari umwana w'undi ari mubi ibintu nk'ibyo ariko iyo abanye neza n'umugabo akabivuga neza n'iki byose nanone hari igihe wa wundi ugiye gushyingirwa yakira izo mpanuro kandi bikamufasha murakoze cyane